bamwe babyita gufatanya n'Imana kurema. Ngo burya ku isi ibikorwa birusha ubuyibwe umugore uri kugise ni mbarwa. Nta kabuza kubyara ni kimwe mu bituma ababyeyi bubahwa. Mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu gusa, abagore basaga miliyoni ijana na mirongo itatu barabyaye ku isi yose. Ese ibise ni iki? Ese igikorwa cyo kubyara kigenda gute? Kimara igihe kingana gute? Ingaruka zishobora kuvamo ni izihe? Uyu munsi turakumara amatsiko. Reka dutangire turebera hamwe uko umugore amenya ko yegereje kubyara. Umugore wegereje igihe cyo kubyara abibwirwa n'uko atangira kujya kubise. Ibise bigaragazwa no kuribwa mu nda n'umugongo wo hasi bikaza mu bika, hanyuma y'iminota mike bigenda bigaruka. Abagore bababara mu gihe cy'ibise ku buryo butandukanye, kuri benshi ariko bibabaza cyane. Ikindi kibwira umubyeyi ko igihe cyo kubyara cyegereje ni amaraso make ashobora kuza mu gitsina. Aba ari amaraso arenduka iyo asohotse mu gitsina, tumeze nk'ikimyira gitukura, bigaragaza ko kubyara biri hafi. Ikindi ni ukumeneka kw'isuha. Isuha ni akantu kameze nk'ishashi kaba karimo amazi umwana aba arimo iyo ari mu nda. Iyo utwite kandi watangiye kumva ibise maze ukumva amazi aramenetse, icyo aba ari ikimenyetso ko wegereje kubyara. Umubyeyi ashobora kubyara binyuze mu nzira ebyiri. Umubyeyi ashobora kubyara umwana binyuze mu gitsina cye cyangwa se abazwe. Reka turebe buri nzira uko bigenda. Kubyarira mu nzira yo hasi ari nabyo benshi bita kubyara neza, ni igihe umwana aciye mu myanya myibarukiro yose agahinguka mu gitsina akavuka. Ubu ni bwo buryo bwo kubyara umuntu yakwita bwa kamere. Iyo umuntu ari bubyare muri ubu buryo asuzumwa n'abaganga maze akamenyekana igihe asigaje ngo abyare. Muganga kandi aba agomba kumukurikirana akareba niba ibise bihagije. Iyo inkondo y'umura yafungutse neza, umugore aba agomba gusunika yikanira kugira ngo umwana aze. Iyo umwana yaje, ntabwo igikorwa cyo kubyara kiba kirangiye. Umugore bamuba hafi maze bakamubyaza ingobyi benshi bita iya nyuma. Iyo ibi birangiye, abaganga bakomeza kumukurikiranira hafi kugira ngo bamenye neza ko nta kibazo gifitanye isano no kubyara agira. Siko burya abagore bose bagira ibise bihagije bituma umwana yasohoka. Hari abo bisaba ko bongererwa ibise kugira ngo babyare. Hari aho biba ngombwa ko umugore adashobora kubyara binyuze mu gitsina cye. Akenshi abaganga baba babona byamuteye ingaruka mbi cyangwa se bashaka kumukuramo umwana ku buryo bwihuse. Iki gihe umubyeyi abyara bamubaza. Ese byo bigenda gute? Kubyara ubazwe nabwo ni uburyo bwo kubyara bumaze kumenyerwa na benshi kubera ko abagore babukoresha bagenda biyongera. Ni igikorwa gikorwa n'ikipe y'abaganga barenze umwe. Abaganga basatura ku nda y'umugore maze bakinjira muri nyababyeyi bagakuramo umwana. Iyo ibi birangiye barongera bakadoda neza aho banyuze binjira. Hari impamvu nyinshi zishobora gutuma umuganga afata icyemezo cyo kubaga umurwayi. Impamvu ya mbere ni igihe umugore asanzwe yarabazwe mu nda zabanje. Iyo umugore yabazweho byongera ibyago by'uko nyababyeyi yaturika bikaba byatuma bahasiga ubuzima. Izindi mpamvu ni nk'igihe umugore afite mu matako hato umwana akaba atahanyuma. Hari n'igihe kandi kubera n'indwara runaka umuganga aba ashaka gukuramo umwana byihuse, bityo kubaga umubyeyi akaba ari byo byatuma bigerwaho. Iyo umwana asohotse ntabwo igikorwa cyo kubyara kiba kirangiye. Nyuma yo kubyara umugore yitabwaho akiri mu bitaro ndetse na nyuma yo gutaha akitabwaho. Mu byumweru bitandatu bya nyuma yo kubyara umugore ashobora kuzana amatembabuzi ava mu gitsina bita ibisanzwe.